Leta akora amabara akomeye, yakoresheje urupfu nk'ururimi rwe. Ibi ngibi byatumye agaragara nk'umugome wabayeho muri Afurika, ndetse mu mateka ya Afurika utazigera wibagirana. Mu 1978, Amini yateye Tanzania ashaka kwigarura akarere k'Akagera, ariko icyo gikorwa cyaramugarutse kuko Tanzania yamusubije inyuma. Perezida wa Tanzania Julius Nyerere yahise afatanya n'abarwanyi b'impunzi za Uganda bari mu buhungiro, maze batera Uganda. Bigaruriye Kampala ku itariki 11 Mata mu 1979. Muri icyo gihe Idi Amin Dada yahise ahunga, anyura muri Libya, nyuma aza kwerekeza muri Saudi Arabia mu mujyi wa Jeddah, aho yahawe ubuhungiro n'umuryango wa cyami. Yitabye Imana tariki ya 16 Kanama mu 2003 muri uwo mujyi wa Jeddah, nyuma y'imyaka irenga 20 ari mu buzima bwa bucece. Nubwo kandi yaguye mu buhungiro i Jeddah, ntiyigeze yicuza na rimwe ibyo yakoze. Abari bamwegereye bavuga ko yakundaga gusenga cyane, asaba Imana ko yongera kumusubiza ku butegetsi kugira ngo aze yongere asibanga amateka ya Uganda. Ubuzima bw'umuryango wa Idi Amin Dada. Idi Amin Dada yashakanye n'abagore benshi barenga batandatu, kandi yari afite abana barenga 30. Bamwe mu bagore be bari barimo uwitwaga Mariam Amin Kai Amini, waje gupfa urupfu rubi ruteye ubwoba mu 1974, n'abandi benshi batari bazwi neza mu ruhame. Umuhungu wa Idi Amin Dada witwaga Jafar Amin yagiye agaragara mu itangazamakuru avuga ko se yashyizweho icyasha na ba mpatsibihugu. Ariko hari n'abandi bana be bashakaga gusubira muri politike muri Uganda nyuma y'urupfu rwa se, ariko ntibyabakundira kubera amateka se yasize akoze. Ibanga rikomeye ryamenyekanye aho aviriye muri ubu buzima. Idi Amin Dada burya ngo yatambaga abantu mu gihugu cye, yicaga abaturage benshi, akabamurikira imbaraga z'umwijima, aho yizeraga ko arizo zigomba kumuhereza ubutwari bukomeye ku mugabane wa Afurika. Ese wowe utekereza ko Idi Amin Dada yari umwicanyi w'amaraso menshi, cyangwa yari intwari ya Afurika yaharaniye ubwigenge? Siga igitekerezo cyawe muri komenti turebe uko ubyumva. Ikindi kandi mukomeze gukurikira Afande Empire, izabagezaho amateka atandukanye yaba ku mugabane wa Afurika ndetse n'indi migabane yose igize isi. Byinshi mutamenye ku mabanga y'iyi si byose n'ubucukumbuzi bukomeye muzagenda mukurikira kuri Afande Empire. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugatanga igitekerezo cyawe. Afande Empire, tuvuga ukuri, dukora amateka. Afande Empire, tuvuga amateka, dukora amateka. Wowe icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'amateka akurikira.